Umukobwa w'umukire yashakanye n'umugabo nanone ariko w'umukire, gusa umugabo akaba yari umugome cyane. Nuko umugabo aza guhemukira umugore aramukubita, arangije ajya kumujugunya akeka ko yapfuye. Umusore wakoraga amasuku arimo atwara imizigo bagiye baza kujugunya arikorera atabizi, ariko hari harimo umukobwa, nuko akaboko ka mbere karasohoka. Warakomeza arikorera ntiyabimenya, arakomeza aragenda n'akaguru karasohoka ariko ntiyabimenya. Nuko umusore aragiye arambitse hasi umuzigo, abona n'umukobwa, biramutungura cyane. Bose barikanga, ibi ni ibiki nzanye noneho? Umukobwa disi yari Mariya, yambaye n'impeta ya mariyaje. Yumva umugore aracyatera agatima, ateze no kugutwi, yumva umugore aracyahumeka. Turacyahumeka we, fasha kabisa n'umugore tubanze tumujyane kwa muganga. Umujama mugenzi aramubwira ati, umva rwose bavandimwe, ntabwo nagufasha kabisa, ibyo bintu ntabwo ngiye nabyijandikamo. Umusore ati, rero niba utabyijandikamo ntiwirirwe ushaka kunyita umuvandimwe wawe, kuko rwose biragaragara ko ushaka kuntererana kandi mu bintu bikomeye cyane. Umusore ati, ntabwo ushaka ko polisi zaza kuba zamfatira muri ibi ngibi, bihangane kanigende rwose mbigusigemo birakureba. Nuko umusore yitoreye umugore mwiza, abagome bamukubise bakeka ko yapfuye bajya kumujugunya. Buriya ngo iyo washatse umugabo ushobora no kuzakwica, uzasanga ari umugabo w'umugome ugenda yangiza utuntu twose turi mu rugo, agenda kubitamena kandi ugasanga bitewe n'uko mupfuye akantu gatoya. Ndetse kandi ushobora gusanga ari n'umuntu kandi usanzwe anagukubita agira n'amahane, cyangwa akaba ari umuntu ukunda no kwiyahuza ibiyobyabwenge akajya ataha buri gihe yasinze, kuko benshi bica abagore bakavuga ngo n'inzoga zayibateye. Umusore yarangije aravuga ati, rwose wa mugore we humura wihangayika, ndagutabara kandi ndagutabara njyenyine. Nuko kandi umusore yateruye umugore agenda avuga ati, ntago ntekerezo ukuntu abagore nk'aba ngaba beza, bafite ubwiza, bafite ikimero n'amatayi, basa neza, nabo bashobora kuba bakwisanga mu byago nk'ibi ngibi abafite abagabo babi. Ntabwo kandi natekereza ukuntu naba namusanze noneho mu myanda. Disubira ngo kuba uri mwiza ntabwo bivuze ko utaruha, ntabwo bivuze ko umugabo mwashakanye atakugirira nabi. Ndetse kandi nubwo waba uri umusore mwiza, nabwo ntabwo bivuze ko ushobora gushaka umugore nawe akaba atakubera mubi ngo ukajya uhora ubayeho warataye umutwe. Buri wese ashobora guhura n'umusaraba uko yaba kose, nawe niba ariko bimeze wihangane. Ko umusore agenda aterura umukobwa kandi anyura ku bamujugunye bari bagumye aho ngaho ngo barebe ikiraza kuba cyaba kuri uwo mugore, ariko babonye amutwaye bafunga imodoka ngatababona, akababwira ati, mumfashe tumujyane kwa muganga. Biranga ikintu kizakubwira umugabo wawe kari mu bintu gusanga nanone kandi utuntu tubi agenda gukorera atayagira kwishuza, ibyo nibyo bituma yumva ashobora no kuzongezamo akagukorera n'ibindi bibi, nuko kwica bikaba byaziramo. Niba umwashakanye akugirira nabi ukumva ntago ajya byicuza, umenye ko uri mu byago cyangwa se uwo mukundana. Nuko umusore kandi akomeje guterura umugore, arangije amujyana kwa muganga. Kwa muganga bahise bamuha amaserumu, nuko umugore atangira kugenda noneho aba muzima. Muganga ati, rwose uyu mugore ndabona ari kugenda yoroherwa. Umusore nawe ati, none se azaguma hano igihe kingana iki? Dogiteri ati, ntago mbizi. Bakiri muri ibyo ngibyo kwa mugabo wari wamujugunye arahagera. Buradisi ngo abagome ntabwo bajya bagira konji, yashatse kumwicara mujugunya, abona aratabawe, araje ngo amusange no kwa muganga ntamugirire nabi. Umugabo abaza dogiteri ati, none se dogiteri, uyu mugore uri kubona araza gukira? Dogiteri ati, rwose uyu mugore araza gukira. Nuko rero shimira rwose uno musore wamukuye mu kimoteri mu bintu by'imyanda akamuzana. Umugabo ati, rwose uno munsi noneho ndumva ari umunsi w'amahirwe kuri uno muhungu wabashije kuba yacungura uno mugore. Reka mbe namuhemba rwose udufaranga ajye kwinezeza, ajye kugura agacupa. Akiri muri ibyo umukobwa arakanguka afata akaboko k'umusore wamukijije ati, umva rata musore, ntugende ntusige, ndakwinginze. Umugore aravuga ati, ndakwinginze ntusige, ndi mu byago. Burarirunga abagabo babi cyane baba bashobora kuzica umugore wabo, ngo usanga bafata umugore nk'ibintu by'ibikoresho biri aho ngaho bashinzwe kwishimishirizaho, bishinzwe kubakorera imirimo yo mu rugo byonyine, ibintu byo kumva ari umuntu nawe agomba kwitaho ntago aba bikozwa. Umugabo apfundagira umusore amafaranga nawe ati, fata amafaranga so tuve iruhande. Kandi arangije abeshya umugore we ati, ntutinye n'ingebe rwose, kandi urabizi ko ndi umugabo wawe. Ariko umugore byose arabizi byamubayeho. Umugabo arakomeza aramujisha ati, rwose buri kintu cyose kiraza kugenda neza, humura. Umugabo akomeza kubeshya ati, rwose ubu ngubu ufite ubuzima kandi ufite umutekano, humura. Ariko yari kubeshya, ari kugira ngo ashaka ukuntu amujyana yongera amusongemo izindi. Nuko arangije abwira wa musore wamuzanye ati, sohoka rero tuvira aha ngaha, reka mbanze niganire n'umugore wanjye, iby'abagore n'abagabo ntabyo uzi. Nuko umusore yarasohotse, umugabo arangije abaza dogiteri ati, none se dogiteri,
ubu ngubu ntabwo wasohoka kugira ngo uno mugore tubanze twiganirira amabanga y'urugo yabubase. Abaganga bafite ukuntu ngo bazi kubaha abarwayi. Nuko dogiteri nawe yarasohotse asigira umugabo mugore. Umugabo nawe ntabwo yatuje, nuko araje ahita afata umugore mu ijosi ati wa mugore we rero ndagira ngo tuze ufunge umunwa, ibirimo byose umenye ko urambona. Disibiranga abagabo babi, abagabo bashobora kuzica abagore babo. Usanga abantu basanzwe banahohotera abagore babagirira nabi babanigagura nk'uko nguku. Nibuze ko ufite umugabo usanzwe guhohotera gukubita gufata uko abonye akakuboha akazana inkoni agakubita, warangiza kwihangana ngo uri mu rushako umenye ko umunsi umwe azakwica. Hari ibintu byinshi cyane bidakemurwa no kwihangana, ukaba wakura amakaye karenge cyangwa se ugashaka ikindi ukora ariko ibyo kwihangana ukabyihorera. Umugabo yaraje arabwira dogiteri atumva dogiteri ndagira ngo umugore noneho mu cyuru ubu ngubwo kuko ndabona yakize. Umugabo arabeshya umugore ntabwo ari yakira, ariko none wa musore wari wamuzanye nawe yaragiye ajya hafi hari amazi abayinywesha amazi ngo arebe ibintu byose bibiraho ngaho. Umusore yumva dogiteri arimo aravuga ngo uriya mugore aracyari mu kibazo rwose ntabwo ari yakira, ntabwo wamucyura ngo mbyemere. Umugabo yari umugome, yari afite amafaranga, buriya hari ukuntu abantu bafite amafaranga bagenda bagira n'umutima mubi, noneho umutima ukaba mubi kurushaho. Uranga amafaranga abyibushye icyo umuntu asanzwe ari cyo. Niba umuntu afite umutima mubi azawugira kurushaho, niba kandi umuntu afite umutima mwiza ntabwo azabona mwiza kurushaho. Arangije afata muganga rero mu mashinga aramubwira tumva wa kadogiteri we ndakwiyamye witonde, uriya mugore ni uwanjye ngomba kumukorera icyo nshaka, uranyumva se? Nibwo abaganga benshi ngo mamuri n'abakene burya uburyo bwose yaba arimo yaba arembye cyangwa ameze ate ngenda mwijyanira ndamwitaho njyenyine. Umusore byose nawe yarabyumvaga. Nuko dogiteri rero yatangiye kubura ukuntu abigenza, aravuga ati noneho reka wenda dutegure impapuro ze zo kubiza uburyo turamusezerera ubundi umujyane nta kundi. Ngo bati noneho ndumva aho ngaho nimo uravuga neza kabisa. Ku musore byose yarabyumvise ahita amenya ko umugore ari mu bibazo bikomeye cyane. Nuko arangije arirukanka asubira aho umugore yari aryamye mu gitanda ati wa mugore rwose ntago nkuzi ariko ndashaka kuba nagukura ahangaha nkongera nkagucikisha kuko ubuzima bwawe buri mu byago. Ati byuka ndakwinginze. Umugore ati rwose wa musore we ntabwo ubasha kunkiza, nabyo washobora. Umugabo wanjye agira abasekirite benshi cyane buri uruzi ahangaha buriya barahuzuye ntabwo wabimenya. Ubu rero naramuka kubonye ntwaye cyangwa nanjye akambura ndi kumucika ubuzima bwe buri mu byago urahita wicwa ndetse nanjye ndahita nicwa. Umugore disarera ahabutse umugabo yari umugome. Umusore ati none se ngiye ndumva batarakubona, reka nkujyane ntabwo barakubona. Umugore ati none se urantwara gute? Umusore ati njyewe uburyo nakubonye ni nabwo buryo ngiye kugutwaramo, nize ko kandi nta muntu araza kukubona. Nuko umusore yari ifite igishashi yakundaga kuzingamo imyanda arangije agikuramo arambwira ati ugiye kujya muri iki gishashi ngo utware nk'umuntu utwaye imyanda, ubundi nkujyane nguhungishe wibereho. Disi yaremeye asubira mu gishashi. Umusore arangije aramutwara, nuko yaje kumugeza iwe ahasanzwe yitoriye. Ati ubu rwose ndi umukene ntunzwe no kwitoragurira imyanda, ariko ahangaha nizeye ko ari ahantu heza uzagubwa neza, nta muntu uzamenya ko uri ahangaha. Buriya ngo inzu igirwa neza n'ikintu umuntu yaririyemo cyangwa se n'uburyo yaryamyemo cyangwa akaba yanayisinziriyemo. Ntabwo inzu igirwa neza nuko ari ikizu kinini giteye neza. Hari abantu benshi bashobora kubona umugore n'umugabo bibera ahantu habi ariko bifitiye amahoro bakabaseka, nyamara bo bari mu mazu meza bakarara bayaririramo. Aramubwira ati rwose urakoze cyane musore kuba wankijije. Umugore aravuga arangije aramubwira ati rwose njyewe nitwa Kirere rero kugira ngo ushimire cyane kunkijije. Umusore arabyanga ati ibyo bigambo byawe urimo urambwira ntabwo mbyitayeho. Umugore yari azi ko wenda umusore yamukijije kubera ko yamukunze akaba agiye guhita anamugira umugore muri ako kazu bakazibaniramo. Umusore aramubwira ati ntabwo mbyitayeho, fata ibyo kurya, fata ibyo kunywa, utuze umubiri wawe usubire ku murongo. Ibyo by'amagambo rwose ndumva atari igihe cyabyo, icyo nkeneye ni ukuziberaho ukigendera ukabaho mu mahoro. Nayo byo kuvuga ngo nagukijije ngo none ngo duhe tujya mu by'inkundo ntabyo ndimo, ndi umukene we uri umukire. Umusore arakomeza aravuga ati rundi se madamu ko numva nta kintu mbaza, ubundi hari ibindi bibazo ufite se ngo nabyo mbigusubize? Umugore ati nukuri uranyumije, nari nzi ko uri umuntu mwiza wankijije ariko ndabona ufite umutima umeze nk'amabuye nta marangamutima ugira. Umusore ati ngiye nagukijije, ibyo by'amarangamutima bindi ntabyo nkeneye, icyo nkeneye nuko ubuzima bwawe bugenda neza kandi urumva ibyo ngibyo bihagije. Umusore aravuga nuko aranisohokera kandi umugore aramubwira ati none se urimo urajya hehe? Kandi umusore ati ngiye ngiye gukora, ntabwo buriya abagore bose baba bafite abagabo b'abakire, habaho n'abagore baba bafite abagabo rwose batunzwe no kujya gucishuro. Nanjye ndi umugabo utunzwe no gucishuro, nubwo nakubera umugabo wowe ntabwo nagutunga ngo ushobore, uri umugore ufite umugabo w'umukire, ubuzima bwawe n'ubwanjye ntaho bihuriye. Nuko umugore yasigaye ababaye ko umusore wamukijije nawe yifitiye umutima wariwe, ubuzima bwaramukaranze, iby'amarangamutima nabyo arimo, buriya ngo ntajoteme inzara itema amara.
Arukuntu umusore aba yarakenye akavuga ati rwose ngiye ibintu by'inkundo ntabyo nzajyamo n'umukobwa twakundana ntakiro nabona namuha ntago nzigera mbyiteza. Umusore nawe niko byari bimeze, yisubiriye mu kazi yisubirira kurunda imyanda. Ariko none wa mugabo yese amenya ko ariwe ushobora kuba yacishishije umugore, nuko atangira kugenda higa uwo musore kugira ngo azamugirire nabi cyangwa se azamuha amafaranga amubwire ahantu yaba yaramuhishe. Nababwiye ngo buriya umugabo ashobora no kuba azica umugore we, usanga afata umugore we nka kimwe mu mitungo afite. Impamvu rero umugore ashatse kuba yava muri iyo mitungo uko yiboneye, umugabo akora ibyo ashoboye byose kugira ngo atamucika. Impamvu bavuga ati kugira ngo uyu mutungo wanyu uzajye ku wundi mugabo utunge bishimane, njye nanamwica. Niba ubona umuntu mwashakanye ataguha ubumuntu kandi akaba ari umunyamahane n'ibindi twagiye tuvuga, ugenze gakeya. N'abagore kandi nuko nubasigaye bahemukira abagabo. Nuko umusore akimara gutura imyanda rero abagabo bahise bahinguka, mva amagambo bamubwiye tise umugore wanjye ari hehe arihesha. Umusore ati ibyo urimo uravuga ntago mbizi njyewe, ntago mbisobanukiwe. Umugabo ati noneho rwose wa musore washinzwe kwibera muri moteri ndumva arenze kabisa, ndumva ari umuntu w'amahatari. None se fata ifaranga angahe rishyushye ariko ureke tuvugane, si byo se? Kambanze ngo kubite inote ku munwa, uwo munwa urafunguka ubundi uvuge by'ukuri. Inote imwe yonyine mu manyarwanda ni 130,000 kanote kamwe. Umusore ati oya nubwo mpaye amafaranga ntabwo ndavuga. Umugabo ati okay, ntabwo ushaka kuvuga se? Kanone gushakira kira kuvugisha sha, tubanze umuhane sha. Uko umusore batangiye kumukubita gutyo arangije ataha yanegekaye ibisebe mu mubiri wose atanava ahari. Kera aramubonye dise none harumirwa, umusore nuko yaguye hasi. Nuko umugore nawe yatangiye gutabara umusore. Umusore kandi niwe wenyine wari afite wo kumutabara kuko ari asanzwe aba wenyine. Uko byagenda kose iyo ugira neza inizo uzayisanga imbere, ntabwo umenya aho biturutse. Umugore rero yaragiye aramira umusore aramuhanagura amushakira utwo kurya, amushakira utuntu twamufasha kongera kugubwa neza. Nuko umusore yaje kugarura ubuzima, arangije bajya kwicarira muri dushe, bajya kwicarira hasi. Umugore ati rwose ikigaragara cyo nuko nakijije ubuzima bwawe kandi nanone nawe wakijije ubuzima bwanjye. Nturi mu mwenda ariko nanjye ubu ngubu mbashije kuba nagerageza kukwishyura kandi uri umusore mwiza. Nubwo ubuzima bwagucanze ukaba nta marangamutima ugira ariko uri umusore mwiza kandi ufite umutima mwiza. Nuko umusore arangije yitegereza umugore aramubwira ati none se urifuza iki? Naragukijije none nawe wankijije, ese urifuza iki? Umusore yari umukene, nta bintu by'amarangamutima yifuzaga kuba yajya mu by'urukundo. Ariko umugore yari umukire, icyo yari akeneye ni urukundo rwonyine, gusa nawe yari yararubuze. Yari yarashatse umugabo nanone w'umukire ariko umugabo akaba umugome cyane, ndetse arangije bamaze gukora ubukwe yifuza no kumwica kugira ngo amuvire mu nzira. Imitungo y'umugabo n'iy'umugore yose umugabo yegukane, nta yindi mpamvu yatuma agashaka kumwica n'iyo ngiyo. Umugore arangije rero abwira umusore ati ngiye ikintu nkeneye cyonyine ni ukugenda nkakugaburira ugatuza ugakira kandi ukagira imbaraga. Uko umugore yaragiye arateka ategura mu nzu neza abishyira ku murongo, umusore yaza agahinaniro ahita yiryamira. Umusore avuye koga asanga ahantu hose hameze neza, harasa neza, harasukuye. Aravuga ati urya kabisa ashobora kuba nkeneye umugore. Aritegereza ahantu hose hasa neza ntiwamenya ko ari ya nzu yabagamo. Umugore yaragiye rwose agura utuntu tw'ingenzi dukeya twa make turi aho hafi, arangije arategura ati none se ibintu byose wabikoze gute? Umugore ati njyewe nagiye muri jaride z'abantu hanyine nacusura mu turabyo ndangije ndaza ndadutegura iyi nzu yose, ibintu ntabwo byabaga ku murongo, nabishyize ku murongo ngenda buri kintu gipanga neza, ndangije ngutekera n'agasosi karyoshye kandi ibi bintu bigira icyo bikwigisha. Ahari wakabaye umbera n'umugabo nanjye nakabaye nkubera n'umugore kugira ngo ngufashe kubaho nubwo uri umukene, ariko kuba buri kose burya ukeneye umuntu ugufasha mu buzima bwawe. Umugore aravuga kandi nubwo umutima wawe rwose nta marangamutima ugira, nizeye ko ahari ndamutse nkugiriye neza nkagufasha imirimo yo mu rugo, wenda ahari wazatuza ukajya mu rukundo ukangirira amarangamutima. Kuramfite ndi mu nzu yawe warankijije kandi ntahandi mfite ho kujya. Umugore aravuga. Umusore arangije aramubwira ati njyewe narariwe narababajwe cyane, buriya ibintu by'agasosi, ibintu byo gutunganya nkaho ugakora amasuku ntago byatuma ngiye rwose amarangamutima yanjye azamuka, ahari we nazabona ikindi kintu kimwe gishobora kuba cyazatuzamurira amarangamutima. Ati cyo abikoze kubera ko we uri mu marangamutima, ntabwo nifuza kukubabaza, reka dukomeze tubigerageze turebe ahari wenda bizemera. Nuko umugore arangije abwira umusore ati buri uko byagenda kose njyewe nta kindi kintu mfite cyo kuba nakora usibye kukubaha no kukubahisha, two gufasha hano imirimo yo mu rugo ariko wenda umunsi umwe bizemera. Nuko umugore yegereye umusore arangije amwereka neza ko afite amarangamutima y'urukundo, ko akeneye urukundo kandi amuhana akabizura, aramubwira ati nyamara ushatse wabyumvamo nanjye ukankunda, gira ubuzima nawe
ashoboye agenda ababwira akantu kose uko kagenze nyuguti ku nyuguti ijambo ku ijambo kugira ngo mukomeze mugubwe neza mu rukundo rwanyu ndetse no mu buzima bwanyu kandi mbabwira ngo niba utarakanda subscribe babikora nonaha agakuru nakora muzura agakunze wakanda like ndamutse ufite n'igitekerezo watwandikira muri comment kugira ngo dukomeze twibanire ube mu muryango mugari abantu bifuza ubuzima bwiza mu rukundo rwabo ndetse no mu buzima bwabo nuko bakomeje kugenda none kandi basomana kubera ko umugabo yarishwe n'agahinda n'ibibazo n'ubukene ariko uko byagenda kose waba umukire cyangwa umukene bose bafite amarangamutima buri wese akeneye urukundo ku rwego rwose yaba arimo nawe reka nkubwire ngo ukeneye urukundo ku rwego rwose waba urimo kandi Imana izajya igufasha umunsi umwe bigende neza ndetse kandi niba urimo ntukirate ahubwo uzakomeza ushaka ikintu wakora kugira ngo urukundo rwe rukomeze rutere imbere hari abantu benshi cyane bagenda bakiyicarira bakumva ko barugezemo bakumva ko byose bihagije bakavangurika bicare babafate neza ariko ntago bijya birangira urukundo ni ishuri ritagira irangira kugeza umuntu avuye kuri nosi nuko bwarije bajya no kwiryamira igitondo cyarageze umugore n'umusore bakomeza kuganira disa rukuntu buriya bashakanye usanga mu gitondo aho kugira ngo baganire ku byubaka urugo ahubwo bakaganira ku bintu bisenya bagatukana kandi bari mu gitondo n'ahantu heza buri wese aba yiteguye kuba yakumva undi kugira ngo ubwire ko buri jambo wabwira umuntu mu gitondo ntabwo ashobora kuba yaryibagirwa kuko ni ijambo yirirwana umunsi wose uzajya wirinda kubwira umuntu mwashakanye amagambo mabi mu gitondo kuko arayirwana akayararana ndetse kandi ukaba n'ejo bwazacya akiyafite ariko numvikamo ijambo ryiza azirirwa ritekerezaho ndetse kandi bitume nawe gutekerezaho ataha kwishimiye igihe azaba atashye avuye ku kazi cyangwa iyo yiriwe nuko umugore arangije abaza umusore ati none se ubu ngubu uriyumva ute ese bigende gute umusore aramubwira ati rwose ngiye icyo nakubwira nuko uri mwiza ufite ubwiza ntabwo uzi impamvu utari mu rukundo umusore arakomeza aramubaza ati none se ubundi ni ukubera icyo umugabo w'umukire agenda gukorera ibintu byose ari umugome gutya umugore disi yongera kubabara buriya kenshi abantu benshi cyane baba bari mu rukundo ariko bakubuka ibintu bagiye bacamo bikaba byagenda bibasubiza mu bihe bya kera by'umujinya n'agahinda bigatuma urukundo bari biboneye batajya mu byishimo byarwo ariko by'ikiza ngo ni ukugenda umuntu yibagirwa ibiri inyuma akagenda aho gasingira ibiri imbere umugore arangije rero asubiza umusore ati impamvu yonyine uriya mugabo andwanya ashaka no kunyica umusore nawe atega amatwi ati buriya rero uko umubona ari umukire ntabwo ari we mukire ahubwo njyewe ni njyewe mukire cyane kumurusha aragira ngo anyice imitungo yanjye yose ayegukane ubundi yigire kuryoshya uko abishaka kobwa abwiye umusore ibanga rikomeye cyane yamutabaye wenyine mugenzi bakorana yamutereranye ariko uburyo yakijije ni umukire kandi afite ubwiza butangaje nuko yibereye mu rugo disi yambariye ishati yonyine y'umusore nta yindi myenda yabona yambara umugore arakomeza abwira umusore ati rero uramutse umenya ukuntu ibi bintu ari bibi cyane ukuntu ari kumpiga cyane ntabwo wakabaye ubyijandikamo ntabwo wakabaye ubijyamo ngo urimurankiza kuko ni ibintu bikomeye cyane nanjye nabuze aho mpera ngo mbe nabicika nuko umugore yatangiye kugenda afata imyenda y'umugabo asanga irimo amadolari menshi cyane biramutungura cyane ati none se ko nzi kuri umugabo w'umukene wirirwa mu myanda aya mafaranga angana gutya wayakuye hehe umusore aramubwira ati ngewe aho nayakuye nabwiwe ko nzabona menshi cyane nk'inshuro ebyiri zayo ngayo nindamuka ngutanze nindamuka kandi nguhaye uriya mugabo wawe arimo araguhiga cyane umugore ati none se kandi ibyo ni ibiki ese kubera iki wumva ibyo bintu koko wabikora ese urabishaka kuntanga umusore ati none se wowe kubera iki uri gushaka kumbaza ibyo ngibyo kandi amaze kumbwira ko nta mutima ngira mfite umutima umeze nk'uw'amabuye ariko umusore ntabwo ashaka kumutanga ahubwo nuko bamukubise arangije aravuga ati reka mbabeshye kubera nzamubaha kugira ngo ndebe ko nabava imbere nuko umugore yafashe ya mafaranga yose arayamujugunyira ati ndongenda kwanze kandi ntangiye kugukunda nta nubwo nabyizera umusore araza aramubwira ati tuza madamu ibyo nababwiye byose nibyo ndi kukubwira ni ibintu nababeshye kugira ngo nkubwire ko umutima wanjye niwe wonyine ufite ibisebe byinshi cyane kuruta ibyo banteye kandi nanone ndamutse ngutanze umutima wanjye wahinduka ibisebe kuruta ibyo bangira ntagutanze umusore aravuga ati rwose nagira ngo utuze kandi wihangane ibyo nakoze byose kwari ukubeshya ndabizi ko ndamutse ngutanze umutima wanjye niwo wagira ibisebe byinshi cyane kuruta ibyo bantera ndi kumwe nawe baragiye bakora inama y'ukuntu bagiye kubigenza kugira ngo barebe ukuntu uwo mugabo bamuhana ubundi babacike bigendere kandi n'amafaranga umugabo ashaka gutanga nayo bayabone bigendere nuko rero agenda azana umugore amuzanira wa mugabo umugabo arangije aravuga ati rwose wa musore we wibera mu myanda ndabona uri umusore w'umuhanga cyane kandi nawe ahagaze aho ngaho yumiwe kandi afite ubwoba arabizi ko umugabo ari umugome ati rwose rero wa musore we winjiye mu mahitamo yanjye ubu ngubu wahisemo neza amafaranga nayo uraza kuba wayabona nuko arangije arabwira kirera ati rwose nagira ngo uve iyo ngiyo kuri ako gasore k'agakene unzeho ngiye w'umukire umugore aranga afata ikiganza
umusore amubwira ati ni wowe mpisemo kuruta uno mugabo ndakwinginze ntuntange. Umugabo araseka cyane ati se none n'ibicu urimo kandi wa mugore we ufite ubwoba se ko nta mafaranga ari? Ati noneho niba ari byo ngibyo amafaranga reka tuyamuhereze. Nuko bazanye igikapu cyuzuye amafaranga menshi cyane y'amadolari. Kredit akomeza kwicwa na gahinda ntabwo azikirakurikiraho, ariko icyo umugabo mushakira no kujya kumwica kugira ngo amafaranga yose Kredit yari atunze umugabo yose yagiraye. Nuko umusore yarabyitegereje byose arangira amubwira ati rero ntabwo nkeneye amafaranga yawe. Umugabo ati ndabizi rwose kutakeneye amafaranga yanjye, ushobora kuba ukeneye uwo mugore wanjye. Umusore aravuga ati ariko nanone nubwo ntakeneye amafaranga yawe nta nubwo nanone nkeneye ibibazo, ntabwo nifuza ko n'umugore yahura n'ibibazo nanone. Mu yandi magambo aravuze ati rwose uyu mugore wawe ndashaka kamererwa neza, nakabaye mwigumaniraho kugira ngo njyane amafaranga yawe. Nuko umusore yatanze Claire, ariko nanone nk'umuntu w'umugabo yari afite undi mupangu. Umugabo arangije aramufata amuramushinyagurira ati rwose wa Claire we ndagira ngo hongere wishimiye kuko ngo ubonye umugabo wawe ngiye kugenda nongere mbe nakubabaza sha. Ati rwose nari ngo kumbuye umva ibinyoma by'amagambo. Nuko umugabo rero arangije n'amafaranga yima wa musore abwira umurinzi we ati fata ayo mafaranga sha uyasubize mu modoka nzane n'aka kagore tugende tukereke. Umusore yababwiye ngo ntagakeneye amafaranga ariko none ntagakeneye n'ibibazo. Nuko umugabo arangije rero asomera umusore aramubwira ati rwose uri igihoni, ese uzi impamvu utajya uhinduka ngo ube wava muri no mwanda ubamo? Ntabwo uzi uburyo wakoresha amafaranga, nta nubwo uzi n'uburyo bakoresha abagore ngo babe babishimishirizaho igihe cyose bafite amafaranga. Umugore ngendera mufashe mfata n'amafaranga ye. None wowe ushaka urafata umugore ufite amafaranga ukamurekura sha? Ubu ngiye ndashaka no kuba namukura mu nzira ngo amafaranga yenye ajyane, wowe uramufata ukamutanga, niyo mpamvu uri umukene. Nuko umusore yaje amubwira ati rero uko byagenda kose ndanjye ubu ngubu mfite ikintu ngiye kukwishyura byo wirasemo, ati buriya ibintu mwankoreye mukankubita nanjye ndashaka kuba nabikwishyura nkaguhonda. Umugabo ati wowe se? Umusore ati niko bimeze ngiye kuguhana sha byanyabyo. Nuko umugabo agiye guseka, umurinzi we yagiye kubika amafaranga. Nuko mugenzi we aravuze ati noneho nzagufasha, araza afata igishashi batwaramo imyanda yambika umugabo. Nuko umusore nawe yazanye cya puberi kinini cyane arangije akimwobikaho. Nuko barangije bahirikira hasi, barabizi ko adashobora kuba yakwikuramo uko byagenda kose. Ni igipuberi kiba gifite amapine ushatse kwikuramo kiragenda, kandi nanone buriya ngo umuntu udafite amaboko ngo ayakoreshe ntabwo yabasha guhaguruka. Nuko umusore yahise afata umugore arirukanka Kerera ati mana yanjye we agahinda kari kanyishe nari nzi ko ndetse kuko kantanga ngo nta mutima ugira, none koko urangije ndagushimiye cyane, ntabwo nzukuru nabiguhembera, uri umusore mwiza cyane, Imana izakwihera umugisha si kuko nanjye nzaguhemba iki. Bakomeje kugenda bihuta, umurinzi nawe arimo arabika amafaranga. Umusore amubwira ati rero ndagira ngo uhite ugenda aka kanya ujye mu modoka noneho tuhite tunayitwara tugende tubacike. Umusore ati jya mu modoka vuba. Umurinzi yumva abantu barimo aravuga ngo jya mu modoka, ayoberwa icyabaye ati si modoka yanjye niyo bagiye kwinjiramo se? Nuko araje yegera umusore. Umusore aramubwira ati umvura uribeshya kumpagarika n'umunota umwe bosi wawe, ndagira ngo nkubwire ko namujugunye muri puberi mu munota umwe gusa arabamaze gupfa. Umurinzi ati mana yanjye we noneho yapfa atarampemba se byagenda gutera? Nuko yareka uyu musore arangije arirukanka ngo ajye kureba bosi we, kandi bari bamusize kure ati rwose ajya mu modoka ndakwinginze Claire. Umusore aravuga Claire ati none se ugiye kunjyana hehe? Umusore ati ngiye kujyana ahantu nibura hashyushye, ahantu ari ubuzima bwiza kugira ngo wende umutima wanjye uzarebe ko wagira agashyuhe, ahari wenda uzongera ushyuhe ushonge. Mbe nagwa mu rukundo, mbe nagukunda ko uri umugore mwiza kandi uri umugore utangaje gusabuza urukundo. Ubu ngubu narakurokoye, ntabwo nakwemera kuguhomba, reka nkucikane nkujyane ahantu heza, kandi nizeye ko nanjye nzagukunda umunsi umwe, nzagwa mu rukundo nimara gushira ubwoba n'inzara n'ubukene. Umusore yari yarakenye aravuga ngo iby'urukundo ntabwo yabijyamo, ariko Imana aramwihereye yitorera umugore mwiza cyane, abagome bamujugunye mu bishashi by'imyanda. Ndagira nkubwire ko buri uko byagenda kose buri wese afite amahirwe ye n'inzira ze Imana ibarateguye zatuma abona urukundo. Ndagira nkubwire ko kandi uko byagenda kose buryo wabonye umugabo mubi, umuntu ushobora no kuba yakwica, ugomba kuba wayivumbura hakiri kare ukaba wanamucika, ko ubuzima bwawe ntabwo wakwemera ko bujya mu kaga, kandi isaha n'isaha ushobora kuba wazibonera urukundo rwiza. Uriya umugabo uhora kubeshya utajya kubwiza ukuri mu bintu akora mu buzima bwe bwose, ujye umenya ngo nashaka kugira ikintu gikomeye cyane cyatuma n'umuvumburo uzamwanga cyangwa se ukava mu mitungo ye, ashobora no kuba yakwica. Niba kandi arubanye n'umugabo atabishaka waramwiziritseho, ukaba ubona ahora guhohotera avuga ngo mva imbere gendere ndashaka kujya mu bandi biza nshaka, nabwo ujye umenya ngo ashobora kuba yaguhemukira kuko uri kumubangamira. Nuko Claire yahise afata umusore amuhakabiza aramubwira ati rwose ibintu ukoze ni amahitamo meza cyane ndabigushimiye. Umugabo nawe yari yibereye muri puberi umwuka batangiye kugenda unahera,
umusekirite we abanza kuba yagenda muho umwuka. Nuko bahise bihuta bajya mu modoka, nuko batwaye imodoka bacika umugabo, nuko bagiye kwibera mu buzima bwiza bushyushye buryoshye burimo amafaranga. Nuko kandi umugabo agiye mu rukundo, nuko yibaniye n'umugore akaramata. Nuko kandi umugabo w'umugome ashaka guhemukira umugore ngo amutwarire amafaranga yamubuze ndetse n'amafaranga ye arayabura. Katukibutse ko iyi ngiyi ari Ubuzima TV, niba utarakana subscribe yabikora nonaha. Bye bye, na ubutaha turabakunda cyane.